kazana no kuri amakuru twabateguriye namakuru mugiye kugezwaho nange Virine Murerwa ndaza gufatanya na Fideli Irizaba Imbuto dutangirana aya makuru reka tubabwire ko bamwe mu baturage baturiye umupaka w'u Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bavuga ko gutabarana ndetse no gufashanya mu bihe bikomeye nibyiruka ry'ibirunga ari ikimenyetso gikomeye cy'umubano mwiza haba ku baturage ubwabo ndetse n'ibihugu byombi nibyo twezweho na Felix Fisto Felix Habineza yafatanyije na Bienvenue Barushimana tu yagana he Mubahungiye mu Rwanda iki kirunga kigitangira kuruka harimo Mawazo Devota umunye Kongo wabyariye mu nzira yerekeza mu murenge wa Busasamana mu karere ka Rubavu yabyaye umwana yise Umutoni izina ry'ikinyarwanda kuko yamubyariye mu kibaya kiri hagati y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu murenge wa Busasamana ashima cyane uko yafashijwe n'abanyarwanda mbega byabaye ndere kunjya bibaye kare gushokora gakeya turiruka tumaze kwiruka tugeze mu kibaya hagati nuko bibe bimvatiye mu kibaya hagati nuko mbya niho nabaye aho mu kibaya mbone nduhukiye aho mu kibaya niho bakoze ibyo barakora byose nuko baranzana bamaze kunzana banzana hano ewe ndi kubashima pe imana izaba umugisha usibye Mawazo bamwe mu barenga 600 bari bahungiye muri uyu murenge bahamya ko bakiriwe neza n'abavandimwe babo b'abanyarwanda ibyo bahuriraho n'abari bahungiye mu mujyi wa Gisenyi batukubona deja moto alishituka kushituka deja njo kila muntu akifunga bicho abantu bakibona umuriro bikanze cyane uri muntu aterotwa abonye ahita yerekeza kuri Grand Barrier utirishinye cyane kubera ukuntu abaturanyi batwakiriye twaraye muri stade twari kwitaweho n'ukuri turishimye tupatia ku stade de Rubavu njo kwenye tulilala kila muntu alala tu bien alifurahi Twabonye umushongi uva mu kirunga uzugana mu muhanda natwe turiruka tugeze hano baduha amabisi nta wigeze aduhohotera ibintu byagenze neza ino batwakiye neza ndakibazo baduye n'ibyo ndakibazo kabisa n'umutekano rwari rwose polisi ziriho n'ingabo bose baducunze ndakibazo bari tupokea mzuri sana ju tulipata fasi ya kulala hata ilikuwa injeme tulilala tu mzuri basi tuliacha manyumba wazi tungura sikia wengine baisha bipie pie jo kumugoro banga saa 12 ngizwe n'Imana Karyugahawe ni umukuru w'umudugudu cyangwa chef de village wahitwa Kayanja muri territoire ya Rushuru ahaturutse bamwe mu bahungiye mu karere ka Rubavu ashimangira ko uko bakiriwe ari ikimenyetso cyiza kimibanire hagati y'abaturage bibihugu byombi kwageze hano baratwakira abavandimwe batuzanira ibiryo ku mashuri aho twari turi donge badufata neza tubona n'umuyobozi w'umurenge adufasha gusansibiriza abaturage batuzana ibyo kurya mbese turara neza na n'ubu ndegereje kugira ngo abana batataniye mu mazu banyuma baze tubone twambuke naho ibindi byo nisaba kabisa batwakiye neza abanyarwanda baturiye umupaka wa Kongo bakiriye bagenzi babo bahunze iruka ry'ikirunga cya Nyiragongo nabo bavuga ko umubano basanganywe no gufashanya ari injishi ikomeye ku buzima bwabo babonye abantu batugezeho turegeza dushaka ibyo kujya turabajyanira ubwo bamwe twabazanye mu gitondo hari harimo n'abana bato bakomeretse babiri tuza tubazanye nyine ni umutima w'urukundo ni ukugira umutima w'urukundo kugira ngo abantu bababaye tubashe kubafasha twakoze ubutabazi bwo kumukura mu kibaya tumuzana hano mu giturage tumushakira icumbi tumukurikirana mu buryo dukora suivi ya postpartum ku mudamu umaze kubyara yabonye imiti ameze neza ubu ngubu ubufatanye ndetse no guha ubufasha abanyekongo bahungiye mu Rwanda Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Jean Marie Vianney Gatabazi wahise akora uruzinduko mu karere ka Rubavu kuri iki cyumweru arabishima cyane ariko akanongera gusaba akomeje ko abaturage babijyanisha no kuzirikana uruhare rwabo mu kwirindira umutekano batabaje bukirikare barabigaragaza batangira kubashyira hamwe kugira ngo batagira ibyabo batakaza batagira ubuzima bwabo bwangirika ariko bakanakora uko bashoboye kugira ngo hatajya n'uwabo wabo yihishemo
ashobora kuba yazakaza guhungabanya umutekano w'igihugu. Abaturage bose ashamana nabyo nabo tujya mu tubashimire. Ubufatanye bw'ibihugu byombi kandi bugaragarira no mu kwitegura iruka ry'ibirunga bihuriyeho. Dr. Dushime Derek ukunze gukora ubushakashatsi kuri ibirunga agaragaza uko bikwiye kunoza. Ubwa u Rwanda rwa kera 2010 n'ubyaracyari kibazo cyo kwitegura. Kuko n'ubundi abantu babaye benshi ubona ko uburyo bwo kubakira babaye nk'aho batunguranye. Aho bagiye nuko twageze amahirwe ikirunga kikaba gihagaze, ariko iyo bakomeza kuhaba n'abandi bakaza kugira ngo amateka baraga kwisubiramo. Rero icyo yatwaye ni umwanya wo kugira ngo kongere turebe ese ibikenewe byose ya ha hantu twateganyije hashobora kwakirirwa abantu ese harahari ese hari amazi. Muri rusange mu ijoro ryo kuwa gatandatu rishyira ku cyumweru mu Rwanda hahungiye abanyekongo barenga 10,000 nk'uko bitangazwa n'ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu. Haracyakusanywa ibyangijwe n'iruka ry'iki kirunga, ariko imibare iheruka igaragaza ko ubwo cyaherukaga kuruka mu mwaka wa 2002 cyahitanye abantu 150, gisenya inzu zirenga 120. Felix Abineza, Televiziyo Rwanda, i Rubavu. Naho nyuma yaho ikirunga cya Nyiragongo kitakirimo kuruka, ibikorwa by'ubucuruzi mu mujyi wa Gisenyi byakomeje uko bisanzwe. Abakora ubucuruzi bwambukiranya umupaka bakaba bijejwe ko ibihugu byombi bikomeje ibiganiro kugira ngo buhahirane bukorwe nta nkomyi. Freddy Ruterana na Shimimane Jean Marie Vianney. Mayo ku kirunga cya Nyiragongo bigaragaye ko cyatuje kitarimo kuruka, ikirere kikaba cyazindukanye umucyo, byatumye benshi mu Banyekongo bari baraye bahungiye Gisenyi basubira mu gihugu cyabo. Iri tuze ryaremye icyizere muri bamwe mu bakora ubucuruzi, aho hirya no hino mu mujyi wa Gisenyi twasanze barimo gukora akazi kabo uko bisanzwe. Ariko uko iminota yagiye yicuma, itangazamakuru, Radio Rwanda twayumvaga, Televiziyo Rwanda tukareba, baduhumurije bihagije mu by'ukuri, ku buryo byageze mu gitondo tubona ko ibintu ari amahoro, ibirunga byazimye, tujya mu kazi bisanzwe nk'uko byari bisanzwe. N'abakiriya bari kuza nubwo atari benshi nk'uko byari bisanzwe, bamwe baracyafite mbo ntago twabwo twabugize mbo. Ariko noneho dukomeje kumva amatangazo y'ubuyobozi bw'igihugu buri kutubwira ati muhumure nta kibazo, turagenda dukurikirana amakuru tubabwire ikintu bimeze, turatinyuka tuza mu kazi. Gusa hari n'abandi batatinye kugaragaza ko bagifite impungenge bitewe n'imitingito yakomeje kumvikana nyuma y'iruka ry'icyo kirunga cya Nyiragongo. Nuko ubushize ukuntu ibirunga byari biri kuruka ntabwo ariko bimeze, biri kugenda bigira umutingito gake gake. Abantu bose bafite ubwoba, bahangayitse cyane, bafite ubwoba bwinshi. Ku rundi ruhande, henshi mu mahoteli ari mu mujyi wa Gisenyi yari amaze iminsi nta bakiriya afite, yakiriye benshi mu Banyekongo bahungiye mu Rwanda, ku buryo n'ubu bamwe bagihari batarasubira iwabo. Bo hoteli rwose yarayuzuye mu buryo muri rusange, ariko bamwe basubiyeyo kubera ko bumvise ngo ikirunga cyagabanyije ubukana hari aho byahagarariye. Ariko nanone NGOs nazo ziraje nibwo zifashe ibyumba, n'ubu ngubu turacyari kumwe nabo, ntabwo tuzi igihe bazavamo. Abasanzwe bakora ubucuruzi bwambukiranya umupaka uhuza Gisenyi na Goma bavuze ko uyu munsi baterekeje muri Congo ko mu mujyi wa Goma ibikorwa byose bitarasubira mu buryo. Aha Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney yabamaze impungenge, avuga ko u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo bikomeje kuganira uko ubwo buhahirane bwakomeza nta nkomyi. Kuba rero ikirunga cyarutse ubundi biba bizanye panike, biba bizanye ubwoba mu baturage, ariko abashinzwe ibyo gupima ibijyanye n'ibirunga nibo bagomba gutanga icyo navuga ngo ni uburenganzira bwa nyumbwa bwo gufungura urujya n'uruza, kuko ikirunga iyo cyarutse agomba kugaragazwa ko cyahagaze kugira ngo abaturage bagire umutekano. Ariko hagati aho abaturage nabo bamaze kugira experience y'ibirunga ku buryo ubu ngubu ubuzima busa nk'ubwongeye gutangira. Guverineri w'intara y'Iburengerazuba Habitegeko François we yasabye abaturage kwakira neza abashyitsi babagana no gukomeza kwirindira umutekano, kandi bakirinda kudohoka ku ngamba zo kwirinda COVID-19. Freddy Ruterana, mu karere ka Rubavu.
Dukomeje n'andi makuru nubwo ibiciro by'ibikomoka kuri peteroli ku rwego rw'isi byazamutse 17%. Ababitumiza babizana mu Rwanda bavuga ko nabo bigomwa 10% by'inyungu babonaga kuri buri litiro, ndetse na leta yigomwa miliyari 293 by'amafaranga y'u Rwanda ku mwaka, kugira ngo ibiciro by'ibikomoka kuri peteroli bidateza izamuka ry'ibiciro by'ingendo muri rusange bikabera umuzigo abaturage. Nibyo twizwa na Bosco Kwizera yafata Jana Bayron Ndayambaje. Lisansi na mazutu ku isoko mpuzamahanga byazamutseho 17%. Ibyo bikaba byari gutuma mu Rwanda ibyo biciro bizamukaho 7%. Gusa siko byagenze, kuko leta yakomeje kwigomwa imwe mu misoro ku buryo byatumye igiciro cya mazutu na lisansi kitazamuka nk'uko umuyobozi mukuru w'urwego ngenzuramikorere RURA Ernesto Nsabimana bisobanura. Urebye ibiciro twari dufite uyu munsi ni kamazutu ni 1058. Kuri esanse bikaba 1,48 mu mujyi wa Kigali, ariko iyo urebye iyo 7% twarimo tuvuga ituma mu by'ukuri igiciro cya mazutu gishobora kuzamuka kikajya ku 1,090, naho cya esanse kikava ku 1,88 kikiyongera kikajya ku 1,131. So urumva rero mu by'ukuri nizamuka ariba riteye inkeke, cyane cyane kuva mu kwezi kwa mbere ibiciro byagiye bizamuka. Ibyo rero byose nibyo birebwaho kuzamuka kwa kwagira ingaruka zitandukanye ku bukungu bw'igihugu, yaba transport y'abantu, yaba transport y'ibicuruzwa, ibicuruzwa bigenda biva hirya no hino. Ibyo rero byose nibyo byarebweho guverinoma y'u Rwanda ifata icyemezo yuko hari ibyo igomba kwigomwa kugira ngo izo ngaruka zose zishobora kugera ku bukungu zitaza zose zikagera ku muturage w'u Rwanda abo kwigomwa ayo mahoro kugira ngo ibiciro bigume aho biri ubu ngubu. Abatumiza ibikomoka kuri peteroli hano mu Rwanda nabo bigomwe 10%, ni ukuvuga amafaranga 5 y'inyungu bafataga kuri buri litiro. Umuyobozi mukuru w'ishyirahamwe ry'abatumiza ibikomoka kuri peteroli Dr. Joseph Akumuntu avuga ko ibi bibafasha kudatakaza abaguzi. Ari leta ari twebwe nta ruhare twabigizemo kugira ngo ibiciro bizamuke ku rwego mpuzamahanga. Kandi mu by'ukuri mu bucuruzi murabizi uko ibiciro bizamuka n'abakiriya bagenda bagabanuka. So muri urwo rwego tujya nk'aba urwego rw'ubucuruzi tuvuga tuti ntabwo niba leta yemeye kwigomwa ku musoro kugira ngo abaturage n'abakiriya bacu bakomeze badahungabana, ntabwo tuvuga tuti reka ku nyungu twabonaga ntabwo tugabanyeho, dukomeze tu abakiriya bacu be kudahungabana ari nabo baturage uko twese dufatanyizamo no kubaka igihugu. So twavuga yuko ntabwo bitunezeza icyo bizamutse, ariko nanone dukomeza gukora akazi n'ibinyungu yabonekaga twabonye inyungu mu gihe kindi, ubu tukavuga ati ntacyo gatwumve tugabanuke nazo ku nyungu, ariko byibuze dukomeza akazi. Bamwe baguzi ba lisansi na mazutu bishimiye iki cyemezo leta n'abacuruzi bafashe cyo kuborohereza. Tubyakiriye neza, urumva nimba esansi yagombaga kuzamuka ku rugero rwa 7%, leta ikaba yemeye kugira ayo idutangira nk'abantu tunywa dukoresha esansi. So, urumva ni ibintu byiza byo kwishimira, ni ibintu byiza turashimira leta kuba yabitekereje ikabidushyira mu bikorwa, turayishimira. Byanyeretse agaciro nk'igihugu gishobora kuba gikunda abanyarwanda muri rusange, kuba badufashije bakaba batworohereje ntibizamuke nk'uko bakemera guhomba imisoro. Guhomba imisoro ni ikintu gikomeye, ariko bitwereka agaciro baduha nk'abanyarwanda muri rusange. Umwarimu muri Kaminuza y'u Rwanda Dr. Philippe Ndikubwimana avuga ko iki cyemezo leta ifata cyo kugenzura ibiciro by'ibikomoka kuri peteroli ari icyemezo gifitiye akamaro ubukungu bw'igihugu. Ibintu byavaga hano bijya Icyangugu cyangwa bijya Igisenyi, byari nka transport yera amafaranga yenda 2020. Iyo igiciro kubikomoka kuri peteroli cyazamutse, bya bicuruzwa bijya kugera ku muturage byazamutse, ndetse n'inganda kubera ko nabo raw material bazikura hanze, nabwo ibiciro biba byageze gute byazamutse. Aho rero leta yitabaye maso ngo ireberere umuturage, usanga ku isoko wa muturage niwe uba victim, niwe ugiraho ingaruka zikomeye cyane kubera ko bya biciro birazamutse, inganda zazamuye ibiciro, umuturage arajya ku isoko agura ibintu bigeze gute bihenzwe, byazamutse cyane nabyo. Ugasanga rero inganda iyo leta ibigiyemo
ndetse ikorohereza imisoro ikagabana imisoro kuri babandi bo mu nganda cya giciro ntago kizamuka cyane ubwo n'umuturage akabyungukiramo kuko ajya ku isoko igicuruzwa kitazamutse isukari itazamutse umuceri utazamutse kubera ko leta yabigize mu ruhare ku itariki ya Nyakanga uyu mwaka ibiciro by'ukomoka kuri peteroli byazamutseho 30% ku isoko mpuzamahanga bituma mu Rwanda bizamuka 10%. Iyo leta ndetse n'abacuruzi batigomwa igiciro cya lisansi cyari kuva ku mafaranga y'u Rwanda 188 kikagera ku 131 naho mazuti yari kuva ku 158 ikagera ku mafaranga y'u Rwanda 190. Ku mwaka leta igomwa amafaranga agera kuri miliyari 29.3 kugira ngo ibiciro by'ukomoka kuri peteroli bitazamuka cyane ku buryo ihindagurika ry'ibiciro muri Werurwe na Mata byagumye kuri 1.4%, mu gihe intego ari uko uyu mwaka uzarangira ihindagurika ry'ibiciro rigeze kuri 3.5%. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali. Hakivugwa rero cyangwa se tukivuga ku bijyanye n'irizamuka rya lisansi ndetse na mazutu ku rwego rw'isi hano mu Rwanda ku masoko hirya no hino usanga ibiribwa nkenerwa birimo umuceri isukari ndetse n'amavuta ibiciro byaragiye byiyongera ni kuri ubwo buryo rero hano muri studio ya televiziyo y'u Rwanda mu makuru muri mirwi kinyarwanda ndi kumwe na ministre w'ubucuruzi n'inganda madame Beata Habyarimana ministre tugwaye ikaze mu makuru murakoze ndagira ngo utangire utubwira muri iyi minsi haragenda hagaragara izamuka ry'ibiciro ku isoko by'umwihariko nko nari maze kubivuga ifarini isukari ndetse n'amavuta byaba byaratewe n'iki urakoze nkuko bivuga nibyo ibiciro byarazamutse ifarini amavuta isukari amasabune ndetse n'impapuro z'isuku bakunze kwita sanitary pads ari kurebye usanga impamvu nyinshi zituruka ku ngaruka za COVID-19 ibiciro ku isoko mpuzamahanga byarazamutse urebye tuvuge nk'ingano zivamo ifarini zaba itoni imwe yaguraga amadolari 330 ariko ubu ngubu iyo toni iragura amadolari 328 izo ni impinduka zikomeye ni nako byagenze ku bikoresho bikoreshwa kugira ngo abantu bakore amasabune aho ubonaho rwose ibiciro bisa nk'aho byikubye kabiri ku madolari 360 yakoreshwaga kugira ngo washe kubitumiza bikaba bigeze ku madolari 1,300. Ibyo rero nibituma wenda kuri uyu munsi tubona ko harimo impinduka mu biciro mpuzamahanga ariko ugasanga nanone hari n'ibibazo bijyanye n'ubwikorezi benshi babasha kubibona uburyo batumiza ugasanga wenda nk'ibyo utumije biratinze cyangwa se ntunize amatariki baguhaye ko bizaza ariko nabyo tukaba twavuga ko bigenda bikemuka kuko nubwo ndu buhinzi cyangwa se ndi mikorere yagize ikihungabanywa nk'umwaka ushize rwego rwa COVID ariko hari icyizere ugasanga rero wenda mu byo twashoboye gukora harimo kuhuza abikorezi n'abatumiza mu mahanga kugira ngo bashake nk'andi masoko yabasha kunikaho nk'izongano ikindi nk'uruganda dufite rukora impapuro z'isuku rwari rufite abakozi bacya rushyiramo kujya bakoraga nk'amakarito 300 ku munsi ariko bashize ibyumweru bike barabashije kuzamura ageze ku 408 ku munsi ukona ko byatuma ha ubwiyongere bw'ibikoresho bihari ariko ikindi twavuga nuko nkuko byavuzwe leta yahisemo kwigomwa byanye n'ibiciro bya mazutu kugira ngo ndetse n'ibyo bikoresho baje kuboneka cyangwa se ibicuruzwa byabonetse bibashe gushyikirizwa hirya no hino mu gihugu bidahungabanyijwe n'igiciro cya lisansi cyangwa cya mazutu nabyo ni ibintu kugira ngo bibashe kuba byatuza mu biciro bihari kubyakira n'amavuta amenshi hariyo twatumizaga menshi yo mu Misiri ariko nabwo twahisemo nka leta kuba hari imisoro twaba dusubitseho kugira ngo bihe umwanya abacuruzi gushaka ndetse n'andi masoko hirya no hino y'amavuta kandi bitume natwe inganda zifite mu gihugu zibasha kwiyegeranya kandi mu rwego rwa Minicom twa dufite n'amatsinda none hagenda ajya ku masoko kugira ngo agenzure ko hatagira umuntu wakwitwaza izo mpinduka ku biciro bimwe na bimwe bakabaza mu biciro muri rusange. Aha rero umuntu ashobora kwibaza ati leta irakora iki mu kugabanya ubukana bw'iki kibazo? Ubukana bw'iki kibazo nibyo bikorwa nari nkubwiye urebye ari cyo cya mbere cyo kuba twakora igenzura ry'ibiciro ari ryo kwegeranya abatumiza hanze kugira ngo babashe kuba bashaka n'andi masoko arenze kwe dufite uyu munsi kuko ntabwo bose byahungabanyijwe mu buryo bumwe mu gukora ibyo bicuruzwa hakamo no kugira ngo tubashe koroshya uko gutwara ubwo bwikorezi bw'ibicuruzwa kugira ngo bikwire mu gihugu hose bitagombeye kugira irindi zamuka ry'ibiciro.
Aha rero nanone ikigo cy'imisoro n'amahoro Rwanda Revenue Authority giherutse gusaba abafite TIN number bose kwiyandikisha muri IBM. Ese murafasha mute abacuruzi kugira ngo ikiguzi bibasaba kitaba intandaro noneho yizamuka igibiciro kurushaho? Nkuko bivuze Rwanda Revenue yasabye kugira ngo abashe kwiyandikisha bose ariko yatanze uburyo bwinshi. Yatanze urwa IBM mashaka akoresha kuri laptop kuri computer yaba ari imwe ntoya cyangwa se desktop nini hari uri gushyira system ya IBM muri telefone za smartphone hari uri gukoresha IBM ari online nabwo ku bantu batoya no kuvuga abantu afite igicuruzo ku mwaka kiri munsi ya miliyoni 20 z'amanyarwanda ndetse noneho hakabana online IBM ku bantu muri rusange basanzwe basora. Ariko cyo numva wenda nashimangira cyane nuko izo systeme zose nta mafaranga acibwa kugira ngo ubashe kuzikoresha. Nta mafaranga acibwa ahubwo no kugira ngo satuve mu rwego rwo gukoresha impapuro abantu bakoresha ikoranabuhanga. Nkumva rero icyo gihe umuntu akoresheje yaba ari kuri telefone cyangwa se kuri computer umuguzi ahabwa SMS agahabwa na link ashobora kuba yareberaho. Ibyo rero tukabona ko nta muntu wagombye kwitwaza izo systeme zimunahabwa ku buntu akurura muri computer ku buntu ngabe yazamura ibiciro by'ibicuruzwa afite. Aha nanone rero gupima aflatoxin mu myaka byagiye bikurura impaka bitewe n'ikiguzi cyabyo ndetse na bamwe mu bahinzi n'abacuruzi bikanga ko bizagira ingaruka ku isoko ry'umusaruro w'ibi nyampeke. Mwabwira icyo abafite izi impungenge minister? Aflatoxin n'uburozi buza mu myaka buza mu binyampeke kandi butera indwara ndetse hamwe n'indwara zikomeye nk'iya kanseri idakira. Bityo rero kubigenzura byo ni ngombwa kuko ubuzima bw'abanyarwanda bugomba kurengerwa. Gusa wenda navuga ko mu rwego rwo kugira ngo tubashe kuba twagenzura neza ubwo burozi ko butajya mu myaka abanyarwanda bari gufata, icya mbere ni uko hajya hashyirwaho ibikorwa remezo byo kugira ngo twongere ubwanikiro bw'imyaka, amamashini ashobora guhungura ibinyampeke ndetse akanabyumisha. Kubera ko ubworozi bwa aflatoxine buterwa cyane cyane no kubika nabi cyangwa se guhunika nabi imyaka. Ikindi twavuga ni uko hamwe na Minagri twahisemo gukora amahugurwa ku rwego rw'abahinzi no ku rwego rw'abacuruzi kugira ngo barusheho kumenya tekinike ubushobozi bwo kugira ngo bahunike neza. Iyo bahunitse neza imyaka, iyo bayisaruye yumye neza, ubworozi bwa aflatoxine ntabwo bugaragara. Hari byagiye bikorwa mu myaka yashize, ubu ni ukongera imbaraga. Ariko ikindi wenda navuga ni uko ku byerekeranye n'abatumiza hanze imyaka twakunze kubona ubwo burwayi cyane cyane mu bigori, mu bunyobwa no mu masaka muri iki gihe giherutse. Twasanze ari byiza ko noneho n'abatumiza hanze iyo myaka byaba ibigori cyangwa se amasaka cyangwa se ubunyobwa bazajya bazana ibyemezo by'ubuziranenge byo mu gihugu baguriyemo kugira ngo umuntu natumiza azane ntatumize uburwayi, azana imyaka yo kugaburira abanyarwanda ariko ntatumize ibintu bifitemo byahumanye ku buryo byakwangiza ubuzima bwabo. Bityo rero nabyo ni byiza ko babyitegura kuko ni ibyangombwa ubwirwa mbere y'uko utumiza mu mahanga, tukaba twabasha kubigenzura kugira ngo byeye kwinjira bifite ubwo burwayi. Nkumva rero muri ibyo byose tubikusanyije hamwe byabasha gukumira icyo kibazo kandi tukarengera ubuzima bw'abanyarwanda. Tugana ku musozi minister, hakomeje kugenda humvikana ko hari abahinzi cyane cyane b'umuceri n'ibigori beza ariko ugasanga kubona isoko ndetse n'ububiko bigorana. Mwebwe nka ministeri mukora iki kugira ngo iki kibazo gikemuke? Uko babivuga niko bimeze, hajya haboneka umusaruro navuga w'igisaguka ariko harimo umwihariko w'umwaka wa 2020 twagezemo izo ngorane za COVID-19. Kubera ko ibihingwa by'umuceri n'ibihingwa by'ibigori ni ibintu byakunze kusanzwe gukoreshwa mu mashuri, muri za hoteli, mu maresitora. Aho rero mu gihe cya COVID ntabwo hakoreshwaga nk'uko bisanzwe, byatumye rero haba igisaguka kinini. Ariko icyo dukora cya mbere ni uko hari itsinda dufatanyamo na Minagri na Minaloc kugira ngo dufashe abahinzi kuva gitangira guhinga kureba ko yabona abaguzi, ku buryo agitangira guhinga umuntu ashobora kubasha kumenya n'uwuhe mwera azabasha kugira abashe no kubona abantu bawumugurira. Ikindi ni uko dukomeza kubashakira amasoko. Twavuganye na Minisiteri y'Imari ku buryo ubu ngubu amashuri yahawe uburenganzira bwo kuba
bagura nk'ibyo bihingwa hafi yaho bari batagombye kugira undi muntu wa gatatu bacaho bikaba byatuma babasha gukoresha iby'iwabo niko nabyita ikindi nuko twagiye tugirana wenda n'ibintu twabahuzamo kugira ngo mu masoko bagenda bagira babashe kugira igiciro cyabafasha birumvikana ko harimo izo ngorane zabaye muri uwo mwaka ariko buhoro buhoro igisubizo kikanda kiboneka reka tugushimire cyane minister murakoze yari minisitiri w'ubucuruzi n'inganda Beata Habyarimana reka dukomeze n'andi makuru twabateguriye aho mu Rwanda utugari 148 tutageramo umuriro w'amashanyarazi kuko sosiyete y'u Rwanda ishinzwe ingufu REG ivuga ko hafi 40% by'ingo zo mu Rwanda zitayafite harimo na zimwe zibarizwa mu mujyi wa Kigali bijyanye n'inkuru reka tubibaze Jean Paul turatsinze mu kagari ka Kabuye umurenge wa Jabana umudugudu wa Buriza hatuyemo abaturage batarabona umuriro w'amashanyarazi mu masaha y'ijoro aba baturage biyambaza udutara tuzwi nk'udutadowa cyangwa bakifashisha buji mu hutukazi Budesiana nibwo buryo akoresha kugira ngo umuhungu we Shema Cedric wiga mu mashuri yisumbuye ashobore gusubiramo amasomo natutuye mu mujyi tugakoresha ubutadowa kandi andi bacana umuriro twumva bitubangamiye ubwo nabwo iyo tutabonye nk'igice cyo kugura peteroli turarira aho ngaho amasaha y'ijoro iyo ndimo ndiga gatatu akaba kantera imyotsi ntago mbese ntago mba mbona neza imyotsi ituma hinjiramo gutangira gukorora abatuye muri uyu mudugudu wa Buriza ho mu kagari ka Kabuye mu karere ka Gasabo nyuma yo kubona amapoto y'amashanyarazi abanyura hejuru kandi ntibayahabweho bishyize hamwe mu mwaka w'2018 bakusanya amafaranga ngo bawusabe ariko ngo amaso yaheze mu kirere urabona ni ibintu bitubangamiye kuba amashanyarazi yaraje akaduca hejuru akigenda ubwo bikarenga twebwe dutuye hano umuriro tukabura wo gukafata nk'abantu bo mu gakombe ari ahasi kandi amapoto ikindi ateye mu masambu yacu twararanditse turasaba nk'ubu ngiye mfite dosiye eshatu Deja naranditse na ndadepoza mvuga na directeur général arampakanira deja bo yaranyemereraga ariko ampa abatekinisiye umutekinisiye yaza nkamuha amafaranga yitiki kuko nta moto bagiraga kuba uri umuntu utuye mu mujyi utagira amashanyarazi ahubwo anca hejuru akajya nabo bari bawukeneye ariko natwe turawushaka deja kuko urumve cyambere duteye ku muhanda amazi arimo aratugeraho arimo arinjiraho ngaho aha hantu nta munsi n'umwe higeze hagera umuriro nyamara twitwa ko turi mu karere ka Gasabo rege yaje hano hari n'igiye baje batwaka urutonde rw'inzu zose ruragenda dutanga urutonde rw'inzu zose zirenga 157 ruheri yo ngiyo nituzi yo rwaheze hazaho ibintu byo guterateranya ngo dushaka umuriro ibyo nabyo byaraheze mu byukuri twebwe ubwacu twari tumaze imitsi twibaza ngo tuzageza ikibazo cyacagana he umuyobozi ushinzwe kubaka imiyoboro igeza amashanyarazi ku baturage Nzayisenga Theonest ukorera umushinga wa ERP wa rege avuga ko imirenge yose igize igihugu imaze kubona umuriro w'amashanyarazi ikibazo kikaba gisigaye mu tugari 148 no mu bice bimwe na bimwe by'umujyi wa Kigali umujyi wa Kigali wo ufite umwihariko kuko biteganyijwe ko bitarenze uyu mwaka nta muturage n'umwe utuye mu mujyi wa Kigali uzaba udafite amashanyarazi ibyo gupima ibyo gukora inyigo byose byararangiye ubu imirimo yaratangiye yo kugeza amashanyarazi kuri buri rugo rwo mu mujyi wa Kigali hari uturere nka tubiri nka Kicukiro na Nyarugenge bo byanze bikunze bitarenze ku kwezi kwa gatandatu barababayabonye bose muri Gasabo hari imirenge imwe n'imwe iri hirya igifitemo abantu benshi birumvikana tubona ko hakirimo akazi tukavuga tuti bishobora kugeza mu kwezi kwa 12 uyu mwaka ariko bose tugomba kubageraho nta numwe dusimbutse abo ngabo mu murenge wa Jabana bihangane pe ntago biri butinde ukabaha amashanyarazi sosiyete ishinzwe ingufu REG igaragaza ko ingo 69% mu Rwanda zimaze kugerwaho n'umuriro w'amashanyarazi izigera kuri 40% zisigaye ukabuza zigeraho bitarenze mu mwaka w'2024 aho buri muturage azaba afite amashanyarazi Jean Paul turatsinze televiziyo Rwanda i Kigali
Nye ni inkuru kuru kutarwa churugwa Twitter twari twashyizeho ikibazo cyagiraga kiti bamwe mu batuye hirya no hino mu gihugu baravuga ko batarahabwa muri w'amashanyarazi ku buryo iyo bwije biyambaza udutara tuzwi nk'udutadoa mubona hakurwa iki kugira ngo ikibazo cy'amashanyarazi kibe cyakemuka burundu. Abantu batandukanye rero bagiye bahise baduha ibitekerezo n'ubundi bitandukanye. Uyu ni Leonce Neymar Tuyizere yagize ati mwiriwe neza, mbona igikwiye gukorwa kugira ngo abaturage bagicana udutadoa bikemuke ari uko abaturage dufatanyije n'ubuyobozi bwacu twishakamo ibisubizo, abifashije bagatanga umusanzu wabo w'amafaranga ahatari umuriro w'amashanyarazi uhagezwe cyangwa se ukahagezwa, bityo twese ducane. Murakoze ati ndijabana. Hari kandi Nsengimana Jerome. Nsengimana Jerome yagize ati bazagura komoka ku mirasire y'izuba. Hanyuma Musengimana Mukamusoni, Mukamusoni Jean we yagize ati biragoye kubigeraho kuko n'abawufite usanga badacana. Urugero abatuye muri Ngirgi ho mu karere ka Gasabo harabo inkuba yasengirije ibyo bacanaga, naho rege ihageze ivuga ko nta cash power ifite ngo bazabaha umuriro ari uko zabonetse. None ibyumweru bibiri birarangiye habanzwe kwita kubihari. Hanyuma Musengimana yagize ati mwiriwe neza, mbona igikwiye gukorwa ari uko hakwifashishwa imirasire kugira ngo tujyane n'icyerekezo leta yacu yihaye yo kuba mu mwaka w'2024 abantu ntibazabe bagicana udutadoa ndetse n'imbingo. Ngibi rero ibitekerezo, mu kanya turagaruka dukomeza n'andi makuru. Televiziyo Rwanda mukomeje gukurikira aya makuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Dukomeza n'andi makuru tukibafitiye mu makuru yacu y'uyu munsi. Twasuye abaturage bo mu murenge wa Muhima ahamenyekanye nka Dobandi kubera ibikorwa byiganjemo ubujura n'urugomo byahabaga. Abahatuye bavuga ko nyuma y'uko hashyizwe za kamera zicunga umutekano, ubujura ndetse n'ibindi bikorwa bihungabanya umutekano byagabanutse cyane. Didas Nibizi yanyarukiyeyo. Umwaka urengura ashize mu murenge wa Muhima mu kagari ka Tetero ahamenyekanye nka Dobandi hashyizwe za kamera kubera ibikorwa bitandukanye bihungabanya umutekano. Izi zaje zunganira abacunga umutekano muri aka gace. Abamaze igihe kinini bahatuye baragaruka kuko byari bimeze mbere, aho bari barazengerejwe n'amabandi atarasibaga kubatwara ibyabo, abandi bakanakomeretswa. Hari igihe kibi cyane, hari abantu b'amabandi iragiye n'ubungubu babaguhagaze ahangaha umuntu akakwambura icyo ufite. Yari do rikaze nk'aya masaha ntabwo atambukaga. Kabura umudamu ufite telefoni ngo gushyirwa rwo twaka gutwara amaherena agashakoshe pafu. N'abana bato mva bari bisamba bya danje byihebye. Mbere ntabwo wajya gupfa gucana nka saa yine saa tatu yangombwa akaba gutera icyuma. Kamera eshatu zireba mu byerekezo bitatu bitandukanye ziri mu byafashije cyane mu guhangana n'ubu bujura. Ugerageje kwiba abashinzwe umutekano bamubona kibikora agahita afatwa. Aha turi ni mu cyumba abashinzwe umutekano bagenzuriramo imikoreshereze y'izi kamera. Uko zikora zikontrola umuhanda uzamuka, umanuka n'utambika. Ubwo rero muri izo nzira eshatu iteka ryose tuba dukontrola tureba movement z'abantu uko bagenda, icyo yakora. Cyakoze duhita tukibona. Uri hanze nka musinyara akagenda agafata wa muntu kamubaza ibyo bintu ufite turabishaka umaze gutwara. Kuri ubu abatuye muri aka gace bavuga ko bafite umutekano ndetse ntawe ukigenda yikandagira. Dobandi yarahindutse yitwa iniganda. Haje umutekano, abajura baragiye, indaya zarahindutse, dufite umutekano yitwa muri iniganda kandi ni Dobandi. Buni sawa n'umuturage waha bose ubona ni smart. Mbere hano saa 12 niho tambukaga hano. None ubu na saa 3 igihe cyo gutaho kigeze urataneze. Kandi n'abaturage hano barafatanyije, umuntu wese w'umunyabyayo bamumenye batanga amakuru. Uko zikosa hano? Kamera irahari dore buriya hari ibihari. Ubuyobozi bw'umurenge wa Muhima buvuga ko umutekano muke wabaga muri Dobandi usibye gusiga isura mbi abahatuye wari n'ikibazo gikomereye abatuye Muhima yose. Kuba kuri ubu babaye mwituze n'ibyo kwishimira,
ariko ngo si umwanya wo kwirara. Kamera rero kuva tuzihashize uyu munsi umuntu ashobora gusesinga umuntu wa abantu bose baje waba wakoze ikosa waba wakoze icyaha tugashobora kumubona hakiri kare noneho kwa kumubona hakiri kare tugafatanya na rya rondo tugafatanya n'abaturage agakurikiranwa mu buryo bwihuse icyo nabwira abanyamuhima ni ubufatanye no gukomeza kunoza ubufatanye gukomeza guhuza imbaraga kuko ntabwo umuntu yakwishoboza nta muntu wakwishoboza wenyine bisaba ko rero habamo bwa bufatanye hakabamo ko yamakuru tuyakomeza kuyatangira ku gihe hanyuma ikindi nanone ahagaragaye ikibazo tugafatanya gushaka umuti w'igisubizo cyacyo uretse umutekano abatuye muri aka gace bavuga kuri ku rwego rushimishije bemeza ko kuri ubu bashyize imbaraga mu kongera isuku kugira ngo imibereho yabo ikomeze kuba myiza Didas Niyibizi Televiziyo Rwanda I Kigali kaze kuri amakuru ajyanye ni mikino kuri iki cyumweru imikino ya Basketball Africa League Ball yakomeje hakinwa imikino ya nyuma mu matsinda hari hateganyijwe imikino ibiri yo mu itsinda rya kabiri n'umwe wo mu itsinda rya gatatu ikipe ya Zamalek yo mu Misiri ku mukino wa mbere w'uyu munsi yatsinze AS Douane yo muri Senegal ku manota 86 kuri 62 aho muri uyu mukino umukinnyi Walt Wallace Hodge wa Zamalek ari watsinze amanota menshi 15 ikipe ya Zamalek nyuma yo gutsinda uyu mukino yahise inakatisha itike ya 1/4 umukino wa kabiri w'uyu munsi wahuje FAP yo muri Cameroon yatsinze AS Police yo muri Mali n'amanota 87-65 aho Ibrahima wa AS Police ariwe watsinze amanota menshi 22 wenyine muri uyu mukino mukino wa nyuma w'uyu munsi uraba mukanya saa 3 z'ijoro uhuze Club Atletico Petro do Luanda yo muri Angola na ASL yo muri Maroc amakipe yombi yatsindiye kujya muri 1/4 araba hatangira kuyobora itsinda rya kabiri hasigaye umukino wa mbere w'ikirarane uzaba kuri uyu wa mbere ugahuza Zamalek na GS Petrolier yo muri Algeria imikino ya 1/4 muri rushanwa izatangira kuwa kabiri tariki ya 25 Gicurasi dukomeza nandi makuru ajyanye n'imikino kandi shampiyona y'umupira w'amaguru mu Rwanda ikiciro cy'ambere yakinwe ku munsi wayo wa mbere mu makipe ahatanira igikombe kimwe no mu makipe ahatanira kutamanuka mu kiciro cya kabiri anarwanira imyanya kuva ku 9 ikipe ya Rayon Sport imuhanga yahatsindiwe na AS Kigali bitego 3-1 ibitego byinjijwe na Hakizimana Muhajil Hussein Chabalala na Abed Biramahiri muri indi mikino ikipe ya APR FC yatsinze Espoir igitego 1 ku busa kuri stade ya Huye mu gihe umukino wagombaga guhuza Rutsiro FC na Marine FC kuri stade Umuganda ari mu karere ka Rubavu wasubitswe mu makipe atanira imyanya guhera ku 9 Gorilla FC yatsinze Tencel FC ibitego 4-2 ku Mumena naho Gasogi itsinda Musanze ibitego 4-1 iyi Musanze ihita inirukana umutoza wayo Seninga Innocent imikino izakomeza ku munsi w'ejo ategerejwe cyane umukino uzahuza ikipe ya Police FC na Bugesera Inaha dusoreje amakuru twari twabateguriye mu rurimi rw'Ikinyarwanda ku buryo burambuye kuri televiziyo y'u Rwanda reka tuyasoze tubashimira mwese aho twakomeje kubana muri aya makuru tubifuriza gukomeza kunogerwa na gahunda zitandukanye televiziyo y'u Rwanda igiye gukomeza kubagezaho kozo zirakomeje